Iyi radiyo mwumva ni radiyo inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Abakozi b'arangiye bonda basuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radio Inkingi Bruxelles mu Bubiligi. Turi kuwa mbere ku itariki 27 z'ukwezi kwa 12 muri 2021. Turi rero ku munsi wa mbere wa nyuma w'umwaka wa 2021. Undi wa mbere utahazaba ari mu 2022. Uyu mwaka rero urangiye murangize neza n'uriya ugiye gutangira mu 2022, nawo muzawutangire neza kandi muzawubemo neza, muzawurye ntuzabarye nkuko abanyarwanda babivuga. Reka rero n'abatindiye turebe amakuru yavuze muri cyumweru turangije cyo kuva ku itariki ya 20 kugera ku itariki ya 26 no kuvuga ejo rero ku cyumweru. Iki cyumweru kigitangira niho bavuze ko Barafinda yasubijwe Ndera. Iki ni kinyamakuru igihe cyabivuze, ariko uko bamufashe ngira ngo mwarabyumvise, nigeze no guhamagara Olivier muri mu Rwanda bitubwira. Barafinda rero bamufashe kubera ko yaravuze atari ko Perezida Kagame ko atakiboneka cyane, bazakoze iperereza kuko bakareba niba ari byo, noneho urwikekwe rukavaho. Amaze kuvuga ibyo rero Ribu niho yaje iramufata imusubiza Ndera. Imushubije Ndera rero mwabona ko batangiye guca amacu mu binyamakuru. Iki kinyamakuru nicyo gitera mu bitera kamo, nacyo kirimo cyaravuze ngo Barafinda yashubijwe Ndera. Ngo Ribu yatangaje ko Sekikubo Barafinda Fred yashubijwe mu bitaro bivura indwara zo mu mutwe Ndera kugira ngo yitabweho n'abaganga kuko yari yongeye kugaragaza ibimenyetso by'uburwayi. Ariko nkuko turi bubone, ntabwo ari Ribu igomba kujyana abantu kwa muganga, ntabwo ari igomba kureba abantu niba barwaye. Murumva ko nyine n'ibya bindi bita procès politique no gushaka gufunga umuntu kubera impamvu za politique biri, ariko n'ibintu byakozwe n'ingoma z'igitugu kuva kera. Iki kinyamakuru rero igihe no kuri tweet yacyo rero murabona nyine baravuze ngo Ribu yemeje ko Barafinda Sekikubo Fred yasubije mu bitaro bivura indwara zo mu mutwe Ndera kugira ngo yitabweho n'abaganga kuko yari yongeye kugaragaza ibi by'uburwayi. Iyi tweet ariko nayishyizeho kugira ngo mbereke abantu ibyo babivuzeho. Ni nk'ibyo nari maze kubabwira ko Ribu mu nshingano zayo ntabwo ari ukujyana abarwayi kwa muganga. Abarwayi kwa muganga ubundi umuntu yarwaye avuzwa n'umuryango we, ntabwo ari Ribu rero imuvuza. No kuvuga ko harimo ya matekinika ya politike yabo. Reba nk'uyu witwa Lambo Sgwiza Utembesa yavuze ngo Ribu se niwo muryango wa Barafinda, imurushaho ubuzara umugore we n'abana, kuza kumutwara bugegera mu mapingu se yari yabarwanyije. Ngo mutuze, ntabwo muzicira abantu kubamara, kandi abanyarwanda bazahora bababaza impamvu Paul Kagame yabaye perezida w'amahanga kandi akoresha imisoro yabo. Uwo ni umwe wagize icyo avuga ko ibyo ngibyo by'ifatwa bya Barafinda nyine Ribu imufashe. Undi aravuga ngo agahinda n'umuruho bizica abanyarwanda bahemuke pe. Uyu yitwa Gama. Ngo inshinge n'ibinini by'agahato, gukubitwa no kwica n'ubushimusi bikorwa na Ribu bisigaye biteye ubwoba, ni agahinda gusa. Ngo nta kintu kibi nko gukorerwa ubuteroriste n'abakagombye kukurinda. Abandi icyo bavuga rero ni benshi. Murabona uyu wise Emile Mworoha aravuga ngo mbaze Ribu umuntu agaragaza ibimenyetso by'uburwayi iyo abajije irengero rya Kagame. Murumva ko ari ikibazo kuko gikomeye cyane. Ni birebire. Reba nk'uyu nguyu nawe yaravuze ngo ibimenyetso by'uburwayi bivugwa nuko ngo yatoye agatege akaba yariyongeye kuba muzima kandi atari byo mumwifuriza. Ubu noneho muzamugarura atakibuka n'izina rye. Uyu ni witwa Don Kazigenza. Hanyuma akavuga ati ibyo mukora mutegereze namwe muraje mu bikorerwe, isi ntisakaye. Hanyuma mu Rwanda polisi isi irazenguruka. Arimo arabwira Ribu n'abapolisi b'u Rwanda nyine ku isi idasakaye kwizenguruka ko nabo wenda bazi bizabageraho. Uyu witwa Bobo Bonheur aravuga ngo igihe ngo none se Ribu arandikira igihe avuga ati iriya nkuru yanyu ngo none se Ribu nitwara abantu Ndera. Ngo ariko narumwe koko uzi ko muba mushaka kutugira injiji. Uyu witwa Anthony Rugero aravuga ati ariko se Ribu isigaye ifite service ya santé mentale. Ni nko kuvuga ati Ribu se ifite igice kireba abantu barwaye indwara zo mu mutwe. Ni ukuvuga rero ko ubundi koko harimo ibintu by'agakabyo. Ntabwo kuko nabivuze ngitangira, ntabwo
ubundi umuntu urwaye ntabwo ari bimujyana kwa muganga, ni bene umurwayi bamujyanayo, yaba yakubise umuntu se cyangwa yagize ikindi yica, icyo gihe bamufata wenda bakavuga bati wakomerekeje umuntu, bagahamagara abaganga. Ariko ntabwo yageze yerekana n'ejo bundi yamufashe uwo mwanya itimujyana Indera, ntabwo yageze yerekana tumaze kumusuzumisha dusanga barafinda arwaye, kandi niyo yarwara ntabwo ari ngombwa kujya kumufata iwe mu rugo rwose. Murabona rero ko abantu bagize icyo bavugaho ni benshi cyane. Nk'uyu nguyu aravuga Dudu ati ribu ifatira icyemezo umuntu w'umugabo ufite umuryango urimo umugore n'abana, ibyo ni abuse kabisa. Dore no kuvuga ati nta karengane no gukabya. Hanyuma uyu nguyu we aravuga ngo why did you kill Kizito Mihigo, aravuga ati uburozi mwamuteye mukamubyimbisha inda mubonye ko uburozi mwamuteye ukamubyimbisha inda mubonye ko butamwishe vuba, none mumushubijeyo ngo bamutere ubundi, ariko amaye mukorera abanyarwanda mwumva azabagwa amahoro cyangwa mwarihebye arimo. Iriya fungwa rero ry'abarafinda nibyo bita gufunga abantu pour des délits d'opinion. Des délits d'opinion ni ukuvuga nyine ibi ngibi byabaga ku bwa Staline. Ku bwa Staline iyi nkuru nayanditse hambere, nayanditse mu 2011, icyo gihe Kagame yari amaze gutorwa, ariko nyine niho bafunze abantu benshi icyo gihe n'ubundi, cyane cyane barimo na Victoire Ingabire. Naravuga ngo il faut remonter dans l'histoire pour trouver des régimes paranoïaques qui ont condamné les citoyens pour des délits d'opinion ou tout simplement pour des motifs puérils pour que les victimes soient éliminées. Ahangaha rero navuga ngo mu mateka y'isi hari ahantu ubutegetsi bwagiye bufunga abantu kubera des délits d'opinion, ngo yavuze perezida, ngo yamurebye, ngo ntabwo yashyize ifoto ye ku modoka. Ibintu nk'ibyo murabona iyo abantu biyamamazaga biriya byo gushyira amafoto ku modoka, icyo gihe ushobora no gufata ifoto wenda ya Kagame ukayifata ukayijugunya hasi, icyo gihe baragufunga ngo ni za délits d'opinion. Ahangaha rero navuga ngo le procès stalinien de l'entre-deux-guerres donne une idée approximative de ce qui se passe au Rwanda. Ku bwa Staline niho bavugaga bati Staline abantu bagomba kumuramya bakamwubaha, ntawe umuvuga nabi, ntawe uvuga ko yabuze, ubivuze wese ariko igihe barabajyanaga bakabajyana muri Siberi mu byaguraga bakajya gukora, cyangwa se mu gihe cya Mao Tse-tung naho bagize ibyo bita des procès de dissidents. Des dissidents ni ukuvuga abantu batavuga rumwe n'ubutegetsi. Niba Mao Tse-tung yavuze ati mwese muzahinga igihingwa kimwe, ukavuga utari ku igihingwa kimwe ko gituma dusonza, bakavuga bati waciye nk'amabere bakakujyana. Ibyo nibyo bita nyine de dissidents. Kuko ubundi baravuga bati ibitekerezo byinshi nibyo bituma ibintu bijya mu buryo, kuko ibitekerezo byinshi murabicangacanga, umwe akavuga iki undi akavuga iki mukareba ikiricyo. Ariko urumva gufunga umuntu ngo yavuze neza délits d'opinion ni ibintu biheruka kera cyane mu Rwanda. Ubu nibyo barimo kuvuga bakagufunga. Ingero mparazitanga, Kayumba Christophe aravuze ati ngiye nshize ishyaka rya politike nzavuga ibi ngibi, ndabona byakorwa gutya baramufunga. Victoire Ingabire baramufunze bigenze bityo, uriya Maître Bernard Ntaganda baramufunze, Diane Rwigara baramufunze, Theoneste Niyitegeka baramufunze. Ni benshi abantu bavuze bakabafunga. Za délits d'opinion kuvuga ko wavuze gusa. Nibyo nazo ndavuga ni u Rwanda bahora bavuga ko bakomeye ko bateye imbere, ariko mbese amagambo niyo yagiye kubagamburuza koko. Ibintu by'amagambo ntabwo byagombye gukanga leta nzima kandi tuzi ko ikomeye ihagararaho. Ibi bintu rero nagahumuma. Murumva rero ibintu byo gufata barafinda ntabwo byavuzweho rimwe, kandi abanyarwanda koko ntabwo berekana ko babapfukiranye ko barafinda barimo bamurenganya ko kuvuga ko Kagame yapfuye. Ntawe utabivuga, abantu bose barabivuga. Niba atari byo wamugani nuko uriya nkunda umugabo ntacyo amaye, uriya mugabo wafunze witwa Rashidi, niba atari byo ntabwo bagombye kubikuriza kugize babikuriza bamugani. Indi nkuru yavuzwe muri iki cyumweru ni iyi ya Perezida Kagame, aho yifurije abantu bose Noheli nziza. Aravuga ngo umuryango wanjye nanjye ngo rwose tubifurije iminsi mikuru myiza. Aha rero abantu babivuzeho cyane kubera ko yerekanye amafoto ariho akina n'imbwa ze. Muramubona, iyi ni ifoto imwe, indi
hari rero arimo akina n'imbwa ze. Ahangaha rero ni mu busitani arimo akina n'imbwa, murabona ko hari imbwa ebyiri, niba barimo batera umupira, ndabona ari udupira, nibyo nawe yambaye imyambaro ya siporo barimo arakina nazo. Hanyuma yanditse rero amatangazo menshi, murabona n'ubundi ikarita yohereje iriho 2022 ivuga ngo perezida wa repubulika n'umudamu we babifurije iminsi mikuru myiza ndetse n'umwaka w'amahirwe, umwaka mushya w'amahirwe. urabona ko yasinye Paul Kagame, hanyuma na nyiricyubahiro Paul Kagame na nyiricyubahiro Jeannette Kagame. Iyi ni ikarita wohereje abantu, ndetse yashyizeho amafoto menshi kuri ntuza, murabona n'ubundi ko yashyizeho Paul Kagame n'umudamu we n'umwuzukuru. Aya ni amafoto yose bashyizeho muri ibi bintu byo kurangiza umwaka, bifuriza abanyarwanda umwaka mushya. Hanyuma ariko tugarutse kuri iyi foto aho arakina n'izi mbwa, hari abantu bageze aho baribaza bati ese mama Kagame arimo arivura, kubera ko burya gukoresha inyamaswa umuntu abana nazo mu rugo rimwe na rimwe ngo zivura umuntu, iyo cyane cyane afite ibintu byenda gusa n'ihahamuka. Ikinyamakuru cyabyanditse ni cyitwa Echo d'Afrique. Mu nkuru yayo iribaza ngo le photo d'ora ni foto y'umwaka, le président Kagame serait-il en train de se soigner de la dépression. Batese Paul Kagame yaba arimo yivura, barimo baravuga rero bati bashyizeho ifoto ye bakavuga bati uyu mwaka wose bavuze ko Kagame yapfuye, ndetse bamwe baravuga bati yararwaye, ahubwo ntabwo yapfuye, yararwaye bamubaze mu mutwe ikibyimba. Bamwe bavugaga ko bamubagiye mu bitaro by'abanyamerika, ariko icyo kibyimba kikaba cyaramuzahaje, akaba atari yakiruka neza, akaba ari niyo mpamvu ataboneka. Hanyuma rero bakibaza bati kuba yarifurije iminsi mikuru isoza umwaka agashyiraho aya mafoto y'imbwa ze, bati nyamara bifite icyo bivuga. Umwe yaravuze ati nyamara no kubera ko inyamaswa zivura biriya bintu bya depression, biriya bintu bisa n'ihahamuka, ati niyo mpamvu arakina n'imbwa ze. Yashyizemo rero aho babivuga, baravuga ngo le chien joue un rôle positif, baravuga ngo imbwa zifite akamaro ku bantu bafite ibibazo byo guhungabana mu mutwe cyangwa se bafite ibindi bibazo by'umubiri, ngo nibyo Dr Francisco Bernard avuga. Aravuga ngo impamvu ngo nuko imbwa igira urukundo rukomeye cyane kuri shebuja, kandi ngo nta kibimubaza kindi, nta kimutegerejeho. Hanyuma rero ku bantu cyane cyane ngo babonyine cyangwa se imbwa rero ngo ibagirira akamaro. Hanyuma akavuga ati imbwa zifasha abantu kugira ngo bakomeze kuba actif, no kuvuga mbese kugira ngo abantu bakomeze kwijajara no kuba actif. Niba wenda Kagame yakoraga ari muri siporo ntawamenya. Ibyo byose rero ngo bituma umuntu nyine yijajara, hanyuma gutemberana nazo bituma umuntu nyine ajya en contact avec la nature, hanyuma agakora imyitozo ngororamubiri, agahumeka umwuka mwiza. Ibyo byose rero akaba ari ibimenyetso bituma umuntu yongera kugira ubuyanja, des éléments positifs et revigorant. Revigorant ni ukuvuga ikintu cyongera kugusubiza ubuyanja. Hanyuma arongera agatanga rero, arakomeza akavuga ati abantu bafite ibibazo byo mu mutwe cyane cyane depressif nyine nabo ngabo bahungabanye, baravuga bati yadashoboye iyo ubona yacanganyikiwe, imbwa cyangwa injangwe ngo iramufasha rwose, kubera ko nyine agenda akaganira nayo, mbese ikongera ikamusubiza kubaho no kwiyumva. Bavuga ko ubushakashatsi bwose bwakozwe buvuga ko indwara rwose bambena ko inyamaswa ituma lo stress igabanuka, no kuvuga ibintu byo guhungabana byo kumva utameze neza bituma mbese bigabanuka. Bavuga ko rero inyamaswa nubwo nyine rimwe na rimwe ziba ari inyamaswa nyine ari drôle et affectueux, ni inyamaswa zikunda abantu cyane. Aravuga rero ko zigeraho zigatuma abantu bagubwa neza.
aravuga ati inyamaswa zituma umuntu yongera kuvugana n'abantu ni birebire, akavuga ati ibyo rero bituma umuntu ufite abantu depressif bafite ibibazo byo guhungabana byo kutiyumva neza mu mutwe bongera kuba bazima. Ubwo n'ubushakashatsi Parimatch nayo yabyanditseho, bavuga ko ikinyamakuru cyitwa Journal of Psychiatric Research kivuga ko inyamaswa umuntu abana nayo ituma agabanya depression, agabanya nyine ibyo bibazo byo mu mutwe nabyo. Hanyuma akavuga ataho kunywa imiti biriya binini baha abantu kugira ngo bongere bagarure ubuyanja mu mutwe, ati imbwa yabishobora. Bavuga rero ko umuntu yize abantu 80 bafite depression, agasanga rwose cyane cyane ngo n'abashakashatsi bo muri Portugal basanze ko inyamaswa ituma rwose ibirwanya uriya muhungabano bigabanuka iyo umuntu akomeje gukina nayo ndetse akagendana nayo igihe kirekire. Ibyo rero ni ubushakashatsi n'umuntu wagerageje kubisanisha n'iriya foto ya Kagame y'imbwa, kuko n'ubwa mbere ibonetse, niyo mpamvu bayise ngo ni foto dorane. Ngira ngo nta kindi gihe yari yarigeze yiyerekana ari kumwe n'imbwa hariya mu busitani. Amakuru rero ni mvange. Iki kinyamakuru Igihe nacyo cyarongeye kirarikoroza, kiravuga ngo opposition nyarwanda mu mahanga, ngo opposition nyarwanda mu mahanga byaranze, ngo kuki bikomeje guhoma biva nyine n'ugukora ubusa, ni nko kuvuga ngo ntuzi umwana ugira ute. Nabwo aravuga rero ngo bahoma biva, arashyiramo aya mafoto ya Karegeya, akavuga ngo urupfu rwa Karegeya Patrick rwashideshe RNC yari imwizeyeho kuba ikiraro cy'imikoranire n'ibindi bihugu. Namwe mu nyumvire, kandi muribuka nyine urupfu rw'uko byagenze icyo gihe. Muribuka ko Perezida Kagame nawe asa n'uwagishimiye, avuga ngo mbese ku kimwe bwe mutabikora, no kuvuga ati hari amazina yarapfuye, ngo yari umwanzi w'igihugu. Hanyuma igihe rero murabona ko cyabigarutseho, no kuvuga ko iyo tuvuga ko gikorerwamo ntabwo ari ibintu tuba duhimba. Nk'ibi murabibona ko cyakoreshejwe. Murabona ko bagizeho mwene data Gilbert, ngo mwene data Gilbert nyuma yo gutsindwa mu matora y'abadepite yahise yabangira ingata yiyunga ku batavuga rumwe n'u Rwanda. Kutavuga rumwe n'u Rwanda nta kibazo kirimo rwose, nta nubwo ari icyaha. Sinzi impamvu mu Rwanda bigira icyaha. Ntabwo abantu bose bategetswe kuvuga rumwe na leta y'u Rwanda. Ikibi ni uko bakora amakosa, ariko ubundi kutavuga rumwe n'u Rwanda ni uburenganzira bwa buri munyarwanda wese, kutavuga rumwe n'ubutegetsi. Hanyuma murabona ko bashyiraho Padiri Nahimana, ngo Padiri Nahimana yahinduye umurongo we wa politiki yimakaza ibinyoma. Manzi unyumvire nawe. Hanyuma bagashyiraho Kayumba Nyamwasa, ngo Kayumba Nyamwasa yavuye mu Rwanda ahunga ubutabera nyuma y'amakosa menshi yari amaze kumugeraho. Uyu ni Theogene Rudasingwa yashwanye na Kayumba kugeza ubwo batukanye bikomeye, RNC icikamo kabiri. Urumva none ibyo ngibyo bashishikaje hiki gushwana zidashwana ninde? Buriya Perezida Kagame amaze gushwana n'abangana iki hariya? Ndumva gushwana nta kibazo. Ikibi nuko abantu bashaka kwicana nk'uko mu Rwanda babigenza, bagafunga umuntu bakamukubita bakamwica. Ariko kutavuga rumwe, nabo ntibavuze rumwe, baratandukana. Umunsi umwe bazongera bahure bongera bavuge rumwe wenda, hanyuma bakavuga ngo Gahima Gerard ni umwe muri bane bashinze RNC. Namwe mu nyumvire. Ahangaha ngo ni ifatwa ry'abari abayoboke bakuru ba FDLR ryabaye nk'umusonga mu rubavu rwa RNC yarizeye amaboko. Murabona rero iyi nyito y'ikinyamakuru Igihe ngo opposition nyarwanda mu mahanga ngo byaranze ngo bikomeje guhoma biva. Ariko ibi ngibi nabo ni ukwihutira kuvuga, babyita arevitambe zone, ni ukwihutira kuvuga, ntabwo bazi. None se ko baravuga nyine ko opposition ihari, bo baravuga ngo opposition igomba gufatanya, ariko ntabwo ari ngombwa. Icyangombwa ni uko opposition ihaba, kandi igihe kizagera ifatanye, kandi koko izafatanya ikureho iyi ngoma y'igitugu, ko tumaze kwerekana ukuntu irimo ifunga abantu ibahuruza. Indi nkuru yavuzwe muri cyumweru, ko murabona ko bayivuze iki cyumweru gitangira ku itariki ya 20 ukwezi kwa 12,
iravuga ngo Rwanda insist new envoy to UK takes office in the new year despite opposition. Ahangaha baravuga ngo u Rwanda rurimo rurahatiriza kugira ngo Johnson Businge yemerwe nk'umwambasaderi hariya mu Bwongereza, rurimo rero ngo rurahatiriza, ntabwo nzi niba bizakunda, no kubitega amaso. Mu bukungu hano turasoma muri iki kinyamakuru Afurika 24 ko mu Rwanda habaye izamuka ry'igiciro cya lisansi, abara ngo litiro imwe igeze ku mafaranga 1225. Ni menshi rero, ni menshi kuko iyo urebye umushahara w'umunyarwanda ko nk'umwarimu ari 340, litiro imwe ikagura 1225. Ni menshi cyane, ni menshi cyane kuko urumva umuntu agereranije na hano, uretse ko bitagereranywa ariko byagereranywa kubera ko byose biterwa n'imishahara. Murumva mu Rwanda ni umushahara ni 40,000, lisansi ikagura 1225. Reka tubishyire mu mayero mwumve, ni ukuvuga ko umuntu mu Rwanda w'umwarimu ahembwa amayero 40. Noneho essence ikagura euro imwe n'amasenti 225. Hano lisansi nayo iri nk'ahariya iri ku 200, iri kuri erimwe n'amasenti 20-30, ndetse hari naho igeze kuri senti imwe n'amasenti 400. Ariko hano umushahara w'umuntu wa makeya aba ari 200,000. 200,000 murumva ni 120,000 ubwo oya, ni miliyoni 200,000. Miliyoni nayo ni 200,000 urumva. Essence ikagura euro imwe, naho umuntu ahembwa amahero 40 na essence nayo ikagura euro imwe. Murumva umuntu ajanishije, murumva ko mu Rwanda biri hejuru cyane, cyane. Ariko murumva amafaranga 1,000 ku muntu uhembwa amafaranga y'u Rwanda miliyoni 1,200,000 n'amafaranga 1,000 ku muntu uhembwa 40,000 gusa. Murumva ujanishije n'ibyo nari mvuze biri hejuru cyane. Mu mubano w'u Rwanda n'Ubuganda, iki kinyamakuru cyitwa Virunga Post kiravuga ko ngo Uganda yirukanye abantu 21 ibahohoteye, ni ukuvuga abagabo 9, abagore 8 n'abana 4, ngo iraza ibasuka ku mupaka wa Kagitumba hariya. Umupaka rero banuza rero umubano w'u Rwanda n'Ubuganda uracyakomeje kuzamo ibitotsi. Ikindi umuntu yavuga ni inzara ikomeje kwica abantu mu Rwanda. Urumva rero abantu kumva bicwa n'inzara kugeza igihe bapfira ku muhanda. Iyi ni inkuru y'ejo ku cyumweru. Uyu muntu bari yatangiye gusabiriza kuva saa 4, basanga rero yapfuye ngo ku muhanda w'ishuri ryisumbuye rya Pakope rereye mu murenge wa Muhima mu karere ka Nyarugenge, hasanzwe umurambo w'umugabo uvuga ko yari amaze amasaha make ari gusabiriza abahisi n'abagenzi barimo bahanyura. Amakuru avuga ko hagana saa 8:30 kuri wa gatandatu kuri 25 kuza ni kuri Noheli rero nibwo umurambo w'uyu mugabo utamenyekana imyirondoro rero waguye kuri uwo wagaragaye kuri uwo muhanda uherereye mu murenge wa Muhima, akagari ka Kabeza, umudugudu wa Sango. Uriya rero yishwe n'umudari. Icyo bita umudari ni ukuvuga ko inzara yakwiciye yagira ikaguhenura ugahita nta kuri bigenda. Ikindi umuntu yavuga ni uko ikigega mpuzamahanga ku isi cyagabanyirije imyenda ibihugu bimwe bya Afurika birimo n'u Rwanda. Ni inkuru rero nziza ku bihugu kuko muzi ko ubushize twavuze umwenda w'u Rwanda ko ukabije gutumbagira, ariko byageze no muri Covid noneho birahura kuko iyi nkuru ivuga ko mu bihugu byakoreweho imisoro byakoreweho nako byagabanyirijwe imyenda harimo Benin, Burkina Faso, Burundi, Central Africa, Comores, Djibouti, Ethiopia, Gambie, Guinea, Bissau, Haiti, Kyrgyzstan, Lesotho, Liberia, Madagascar, Malawi, Mali, Nepal, Niger, Rwanda, Sao Tome, Sierra Leone, ibirwa bya Salomon na Tajikistan. Urumva rero n'amafaranga ngo bayakuriyeho kuri ibihugu byose bikennye cyane ariko ngo kubera ingaruka za Covid. Ingaruka za Covid, ariko ngira ngo icyo kibazo cy'umwenda w'u Rwanda twakigarutseho igihe kirekire mwaracyumvise.
maze rero ko yavuga suko ya marayika mbasezereho nongere mbifurize uyu mwaka uje 2022 muzawuje muzabarye nkuko nabivuze ngitangira ngaho murirwe ubwo naho umwaka utaha no kuwa mbere utaha ni ku mwaka utaha ngaho rero ubu tuzahura umwaka utaha.